Ahoze niyo navuga ngo ngiye kubatizwa ko nazi n'imyenda rusiyangiraga ndabatizwa nambaye izihe murandubika mu mazi ni mundubika mu mazi imyenda zizuma ryari njandaja mu biti nambaye nogejwe na Yesu natunga nijwe n'amaraso harubwo ndakuhagije amaraso mbese imyambaro yawe irera bazatinya guhinguka imbere kongeye ukampamagara nta bihumbi 2 nsizemo n'inzungi 2 mugure ariko kuko umugure inzungi 3 kugira bitagenda gute ndi kumugura inzungi 3 ndi kumukunda kugira ngo ngazankunde ni muhereze 2 nibazanze arore muhibiri naje azangura mwihora azangura 2 naje nizo nibwo bushobozi mfite rega noze ruzafite kandi mafaranga jari ikintu ndi kumwe nanje sinumakara wari ikintu kimwe mfite Rusenda cyangwa nzaga kuri ibyo bintu nabivuyemo muhibiri nibazanze umwihore nibazanze nazo mureke neza turabivugana maze iminsi nimaze amezi nikaba 2 nasoma ku cupara bari kunja muri dose zo mu kabare ko nageze mu kibwiriza ndikuja mu kabare gutse ibitekerezo byo kubatizwa urabikomeje cyangwa ushaka gukina n'abandi ninde se wanze kubatizwa ikibazo ndi kubaza ariko mutari kukinsubiza none se ikibazo ufite ni Kenya none ko nta zindi myenda ngiraga nimuramuka mundubitse ndambara iki imyenda ziruma ryari ko mfite gahunda nimugoroba saa moya none se ubu ngubu ninde wafashe umwanzuro wo kuvuga ngo reka njugunye ibiri inyuma nsingira ibiri imbere nirukanyira umusaraba akagira ikibazo cyuko imyenda zamubera imbogamizi none sinje ibyo bintu uri kuvuga ntabyanze uzi ngo wago mateka araho ganditse Rusiya ubuza imyenda ndi imbere y'Imana mfe kano kanya oke dataragutiza izo kubatizwa aragutiza icyo kwambara si cyo kibazo ahubwo mu mutima urumva ushaka kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe none basayite nibambwira ngo kuva nabatizwa ngo ubwo ndakoresha ubukwe ndakura he amafaranga gucuza amakwe ya ibyo si ngombwa ubutumye gukora ubukwe kubatizwa no gukora ubukwe ni ibintu bibiri bitandukanye ahubwemera kudubike mu mazi menshi utsinde kamere yica ubatu ariko mwareka nje nkazabatizwa kwa gatandatu bakakubatiza wenyine se abandi barabatizwa guno munsi none ko nimugoroba nari mfite mbese gahunda ndaja mbo aho bigeze rero nawe ubwawe uri umuntu mukuru umutima gwawe ugomba gufata umwanzuro w'ico ushaka kugeraho n'icyo ushaka kuzakora Juste n'urutonde ngaho mumbatiza kwa gatanu kuzi wa mwana waje uruhama urutonde rwo kubatizwa rwarangije kwandikwa bose abenshi bariyandikishije kwizamukire tutuvanga ubu tugiye hehe ku kidendezi tugende none ko naboneka saa 2 za nimugoroba aho mwantegereza gihorere bireke mbese uri kugira ngo gukiza uzabatizwa kubatizwa bihoraga ariko murebe muretse kugenda tumanze tuvugane ikigihe niba kidakunze mu kwa karindwi ntihazazara ni ngombwa ngo ibintu byose abantu babikorera rimwe mu kwa gatanu murabikora iminota ingahe arabikora iminota ingahe se ugiye kugukorera operasiyo urabatizwanya n'abandi ngaho ndemeye nanje munjanire rimwe n'abandi none ko abandi utabeshe wiyemeje kureka ibyaha none hari ibyankoze nibihe nta muntu wagiye mu mazi menshi ngo asubire gukora kozwa none se ninde wanze kuja muri ago mazi niba nta kibazo niba n'abandi muri abakorera nanje reka ndeka gucikanwa nanje mu nkore ngo rero mwana wa mama none se niko nza
ubwo urasigaye uzabatizwa ubutaha. ariko si nanze kubatizwa siya ntawe ufite igihe cyo kwirirwa arahahwana nawe. none mbese ndi gusabwa iki nanderega nanjye ntabwo muri kunsobanurira. Niba ushaka kubatizwa nta zindi myanzuro cana tugenda. Ubu si ku buntu nta kibazo. banza bamema abandi amafaranga bari gutanga ntago sako amafaranga uri muri kuvuga nagiki nabaye ikidende nazi ikidendezi babaciye amafaranga koko gere kwa batwara ntago wamenye ko gura mugezi twabatirizagamo bagufuye. ndabizi baragufunze none nazi ikidendezi nangahe ugomba kwishura amazi giri angahe nyine bitatu bari kwishura ngareka mba haye 2,000 ndakibacaca nimugoroba akoze reka namwe muje murafasha kumuvande sibyo niba nzakureka ibyaha namwe amafaranga uko nabandi bari kugishura udacikanwa n'umubati naze ubu 3,000 kwako ubu rusa nagakora 1,000 enda reka mbahereze 2,200 birasayimba nuko zimara kubatizwa uzurakoresha uzuza jewe niba ari 3,000 mu ruguca reka jewe mbashakira inoti y'1,000 reka n'umuntu yareba no kuna abagenzi ariko ntavuga ngo
Utakabwa iki? Icyubahiro. Ayiwe ngo niba unkundira Imana. Niba unkundira Imana. Niba unkundira Imana. Amen. Ariko bura ndi mwiza Yesu arandusha Yesu anyuze gute Yesu andusha kuba mwiza Amen Amen Haleluya Amen Haleluya Amen Haleluya Amen Haleluya Amen Nye uri mwiza ariko Yesu arandusha Amen Haleluya
Haleluya. Amen. Ariko ngo na Yesu baramubwiye ngo ni mwiza, nawe abwira umubwiye ati mbese unyitira iki mwiza? Umwiza ni Imana yo. Haleluya. Amen. Ugu no munsi g'umubatizo. Amina. Ngo mbese wogejwe mu maraso. Amen. Watunganijwe nago. Amen. Hari ubwo ago maraso gaba garakunyuze ngo ugafite ku buryo buhagije ago maraso. Amen. Haleluya. Amen. Ugu munsi go kubatizwa kwanyu nizere ko mwese muri tayari. Amen. Pepera Satani ubwira ngo bye bye ngo na gugu gugu. Bye bye ngo Aiwe gugu gugu. Aiwe bye bye ngo na gugu gugu. bye bye ngo Aiwe bye bye ngo na gugu gugu. bye bye ngo na gugu gugu. Aiwe turagiye gugu gugu. Bye bye ngo na gugu Aiwe bye bye ngo na gugu gugu. bye bye ngo Abagiye bye bye ngo na ntago tuzongera gucumura. bye bye ngo na gugu gugu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Turagiye. Tujya kuja mu mazi menshi. Yego. Tugire dute? Tubatizwe. Haleluya. Amen. Umwanzuro mwaragushikiye Cyane. kamwe kanya data. Kubatizwa ukaja mu mazi menshi bivuze kuba atuwe mu by'isi wakiye ubuzima bushya. Amen. Niyo mpamvu ariko bisaba kumaramaza, ntuzapfushe ubusaga amazi, ntuzapfushe ubusuga umubatizo, bikubera urugendo bwa shitani uti ndagusize mvutse busha, njya mu buzima busha, sinzagaruka mu byo nahoze. Imana ishimwe cyane ngo babaha amabwiriza y'uko ibintu bigiye gukurikizwa. Amabwiriza guko ibintu bigiye kugenda nta kandi kadasanzwe. Nuko habayemo impinduka. Amafaranga mwatanze giriba nibyo koko garagiriba kagajanye n'iriba dushaka, ariko ibyo twari turi guteganya ryabuze. Oya riraboneka. Gusa dufite icizere cyuko iriba riragira gute riraboneka. Nizere ko abari hano bose rero mwarangije kwishura amafaranga ari gasabwa. Nta muntu urimo waba utarageze gute tarishuye. Mwarishuye cyane. Mwarishuye cyane. nta kibazo. Rero reka munkurikire tujane. Mudukurikire tujane. Ntawe uyobaga ku manywa. Uretse nambara urukwe. Ndabiretse. Uretse nambara urukwe. Ndabiretse. Mama uretse kunsiga nambara urukwe. Ndabiretse. Haleluya. Ndabiretse. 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 Ibyo musambanyi cyane. Umumekaga niwe wagupombye, nta musumari gwagupombora. Umwuka mumekaga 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 niwe wagupombye, nta musumari
umusumari wa gupombora ntago we ntago ntago we ntago ntago we ntago amabati we ntago amabati we ntago babugwibiti we ntago ntago we ntago ntago we ntago ntago we ntago ntago we ntago umuki we umusuka umuki we umusuka umuki we umusuka ntago ntago we ntago ntago we ntago umuki we umusuka umuki we umusuka ntago we ntago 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 umuki we umusumari umuki we umusumari umuki we umusumari umuki we umusumari ntago we ntago ntago we ntago ntago we ntago we ntago umuki we umusumari umuki we umusumari umuki we umusumari umuki we umusumari ntago we ntago ntago we ntago ntago we ntago umuki we umusumari umuki we umusumari umwuka mumekaga niyo bagupombera bagupombora umwuka mumekaga niwo wagupombye nta musumari wagupombora uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana Haleluya Haleluya iki nico gihe rero cyo kugira ngo ababatizwa babatizwe nasaba Haleluya ubwo rero agira ngo Lisa wegere imbere tukubatize kandi ariko rero ibintu biteye urujijo. Haleluya Mwadusezeranije ko muzatu. Haleluya. Uwo bahamagaye ari he? Usibye kutotiriza hano. Zino urapfukama hano. naze hano Oya ntabwo mwadusezeranije ko muzatujyana muri Yorodani. Haleluya. Haleluya Oya ibi bintu oya. Mundebe ngo baje kutubatiza. Rusi ibi n'ibiki mu ndebere ni ukuri mu rusengero. uri kwiga ipata Udasha. nta kundi twagiye Yesu wanyuze kuba umuvandimwe we Imana twese hamwe kandi twese Haleluya tubaye ibyaremwe bisha Imana kugize musha uhereye none ubaye umuntu musha Ubwo yitwa ngo iki?
Satani atsindwe mu buzima bwawe. Ngwino nawe we. Turabasaba munyarutse ko turaza kugira n'umusangiro musha. Ndabiza benshi ariko amashi we. Amashi. Ndabiza biwanyu ba benshi mwatetse ibirayi bimeze turarira kwande. Ntubatize. Yego. Turaja turakuka. Kareba neza utagira amara. Waca bugufi. Ndakubatiza mu izina rya Yesu. Turasaba abandi munyarutse. Bikoko ndebera igikonji. Bikoko. Umfasi. Abantu bari mu murimo w'ubwubatsi. Cyakoze abantu baratinyuka. Unama. Uraca bugufi. Ntabwo naciye bugufi. Batuzovura dura batuzanye. Ndakubatije. Acari mwigisha. Ndakubatije igendere. Bikoko. Wanzanira igika. Batiza. Hagira undi uza nkamubatiza. Ndebere agasigara niciza aho ngaho ku gikoni ku nkomangirizo z'urugi. Kirava kitari cyazima. Bikoko. Ndapfasha nawe. Ko umwarakaye yagenze bite? Turakubatiza. Urukundo.
ntabyo kujana tubonye